Mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Mbifurije amahoro y'Imana aho muri hose. Abatwumva muri mu Rwanda ndetse n'abari hirya no hino hatandukanye. Mbaye ikaze mu kiganiro imfasha ry'umunsi. Muri kumwe na Evangeliste Mutabaruka Fulgence. Uyu munsi wa none tugeze ku gice cy'ijana 56 kiri imfasha ry'umunsi. Kandi turacyari mu cyumweru cyacu twise icyumweru cy'abashimwe. Uyu munsi wa none turasoma Zaburi y'ijana 143 umurongo wa 5. Turasanga ijambo rivuga ngo cyangwa se amagambo avuga ngo nibutse iminsi ya kera nibwira ibyo wakoze byose ntekereza umurimo w'intoki zawe nkurambura amaboko umutima wanjye kugirira inyota igihugu kirujwe n'amapfa. Amen. Kadusubiremo nibutse iminsi ya kera nibwira ibyo wakoze byose ntekereza umurimo w'intoki zawe nkuramburira amaboko. Amina. Nkuko nabibabwiye muri iki cyumweru, nababwiye yuko ari icyumweru cy'amashimwe, kandi nagerageje kubasobanura mbabwira yuko igihe cyose ikinyabiziga kigiye gukomeza gufata inzira ngo kigende gihagurukira muri vitensi ya mbere. Uyu ni umwaka twinjiyemo 2024 ugizwe n'iminsi 365 kandi ugizwe n'amezi 12 ugizwe n'ibyumweru 52 kandi muri mwaka turimo ntekereza ko tuzahura na byinshi cyangwa tuzahura na byinshi. Byinshi muri byo hari ibizagukomerera, hari ibitazakorohera, ariko harimo n'ibindi Imana izagenda igucira inzira. Hanyuma muri ibyo byose rero nifuje kugira ngo cyangwa se twibukiranye yuko dukwiye gusa nk'aho duhagurukana imbaraga zindi kugira ngo twinjire muri uyu mwaka. Ariko mbere byose tubanje gufata ibihe dushima Imana ku byo yakoze bitandukanye, kuko birahari byinshi cyane cyane uhere ku nk'uko twabiganiriye bwa mbere tuvuga yuko hari ibintu Imana yakoze. Ibyo twagiye tuganira byinshi byagiye birushaho kutwibutsa. Uko biri kose ubaributse nanjye ndibuka muri iki cyumweru cy'amashimwe ibyo Imana yakoze. Hanyuma rero ibyo nitwabigenderamo njyewe nawe nkibuka, njyewe nawe tukibuka ibyo Imana yakoze ku buzima bwacu, bizatuma uyu mwaka nta kizaduhagara imbere, bizatuma nta kizadutera ubwoba, bizatuma nta kizadukanga. Umwanditsi wa Zaburi aravuze ngo nibutse iminsi ya kera, ni Dawudi aravuga ngo hanyuma ndangije nibwira ibyo wakoze byose. Ni ukwibuka, ni mu minsi yatambutse. Iminsi yatambutse ni iminsi yahahise. Aravuga ngo nibutse iminsi ya kera, nibutse uburyo warwanye, nibutse uburyo wahamagazeho, nibutse uburyo abanye nanjye 2023, nibuka uburyo warwaniye intambara zanjye zose, nibutse uburyo wagaburiye abana banjye, nibutse uburyo wishyuye minerevare, nibutse uburyo mukazi wagiye kunyirukana ukampagararaho, nibutse uburyo nari ngiye guhomba ukongera ukanzura, nibutse uburyo nari ngiye gupfa ukongera ukambeshaho, nibutse uburyo kubaho kwanjye hari harangiye. Hanyuma avuga ngo nibwira ibyo wakoze byose ntekereza umurimo w'intoki zawe. Reka mbabwire yuko ibi byose ni imirimo y'Imana, ni imbaraga z'Imana, ni imirimo y'intoki z'Imana. Byinshi wagezeho, byinshi waciye Imana ikakurinda, urugamba rwanyu ukarutsinda ntabwo ari ku bwawe, nuko Imana ihagararanye nawe. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Avuga ngo rero ibi byose mbyibutse ntekereje umurimo w'amaboko yawe. Avuga ngo nkuramburiye amaboko. Turi mu cyumweru cyo kuzamura amaboko, turi mu cyumweru cyo gushima Imana, turi mu cyumweru cyo kwibuka imirimo y'Imana Imana yakoze, turi mu cyumweru cyo kwiyemera no kwihimbaza, turi mu cyumweru cyo kugwiza amashimwe. Hanyuma kandi tuzi yuko Imana yakoze ibyatambutse 2023, 2024 Imana izabana natwe. Amara Imana bari namwe, mbifurije guhabwa karonka, mbifurije umunsi mwiza. Reka musengere Imana. Turasenze mu izina rya Yesu Kristo. Komeza kugira neza mwene Data. Kandi turacyari mu cyumwe cyo kwibuka imirimo yawe n'ibyo yakoze byinshi ku buzima bwacu. Dukomeje kubyibuka kubuza imbaraga tuzirikane cyane, kandi ushobora gukora n'ibindi. Tukubone muri byose mu izina rya Yesu Kristo. Amina. Mugire amahoro y'Imana.